never. Niba wabikoraga ibi bintu, stop there, hagarikiraho. Iyo abantu bashakana kubw'impamvu nyinshi, ariko hari impamvu z'ingenzi zituma abantu nyine bashakana. Rero mu mpamvu zikomeye umufite harimo gusigasirana, umwe kurinda undi. Okay, ni Duncan nanone nk'ibisanzwe, ni Inzira Nziza podcast. Ndizera ko mumeze neza, nanjye meze neza. Imana irandinze, n'igihugu cyacu kiratekanye, Imana ishimwe cyane. Thank you for tuning up. Wakoze cyane rwose kuba nanone uje kongera kureba iki kiganiro. Imbaraga ndi kugira ndi kuzitirwa namwe bitewe na comment muri kumpa, ndetse mukanyereka ko turi kumwe muri uru rugendo natangiye, muri uru rugendo rw'Inzira Nziza. Urugendo tugomba gufatanya twese. Ni byiza cyane. Rero iki kiganiro cyacu ni ikiganiro kigiye gufasha cyane cyane abamama n'abandi bantu bose bateganya, bumva ko bazashaka, bumva ko bazashinga urugo, especially abamama ubwo n'abakobwa. Yego, n'umugabo yabyumva akumvaho uburyo hari amakuru yatangwaga, kandi mu by'ukuri ataragomba gutangwa, cyangwa akanatanga n'inyunganizi, akanafasha n'umuntu waba bari kumwe kwiga, kuko tuba tugomba gufashanya. Abantu bari kumwe spouse baba bagomba gufashanya, kwibukiranya. Gusa aya masomo tugiye kwiga aha ngaha areba cyane abadamu, abakobwa. Nagiye mbibona nkuko mba nafashe igihe ngasoma, hari ukuntu mfata igihe ngasoma nkiga mu bintu byinshi mba ndi kwiga. Hari ibintu nsoma nibaza niba ntazabikenera, ariko nshobora ngiye kuba nabikeneye wowe bikeneye bikagufasha. Ariko kuba naba mbizi, it's fine, ugomba kubiguha ufite icyo bimaza ukabikoresha, niwo musanzu mba nabashije kubona. Rero hano hari amasomo 10 cyangwa ibintu 10 udashobora kumva umugore w'umunyabwenge aganiriza abandi ku mugabo we. Bidashoboka ko ushobora kumva ari kuganiriza abandi, ari gusangiza abandi, bikaba nyine ari ibye n'umugabo we, bikaba ari amabanga yabo. Rero umugore w'umunyabwenge ntabwo uzumva ari kubisangiza abandi. Rero nkuko nabashije rero kubategurira, bikanze mbibahe tubiganireho. Niba wari ubizi, wari usanzwe ubikora koko rwose, uzi gusigasira no kubika no kwita ku cyubahiro cy'umugabo wawe, ukomerezaho. Ariko nanone niba kutamenya byaguteraga kubikora, kuba hari amakuru utagumana, ukumva ari byiza kuyatangaza ukabwira abandi, ngiye kugufasha kubyibuka ndetse no kuzirikana ko ibi bintu bitagomba gukorwa mu buzima bwawe bw'urukundo ukundi. Ikintu cya mbere, ndahera ku 10, ndahera ku cya 10 nza ku cya mbere. Nabitondetse gutya kuko nibwo byiza uko bigenda birutanwa, guhera ku cya 10 kugera ku cya mbere. Ikintu cya 10 udashobora kumva umugore w'umunyabwenge asangiza cyangwa aganiriza abandi. Imbaraga z'umugabo we mu rukundo. Ntabwo ushobora kumva umugore w'umunyabwenge akusangiza uburyo umugabo we atamukunda nk'uko ashaka gukundwa, cyangwa se uburyo amukunda. Ibyo biba ari ubuzima bwabo bonyine, biba ari ubuzima bwe. Kuko uburyo umugabo wawe atagukunda, muba mugomba kubiganiraho mwembi, akongera imbaraga. Ibyo umukeneyeho ko akora bitagushimisha kuko bibaho, akongeramo ifa, mukabiganiraho wowe nawe, aho ushaka ko yongera imbaraga. Kandi nanone bya bindi byiza aba yakoze ntabwo ari inkuru yo gutangaza, ntabwo ari inkuru yo kujya ku kinyamakuru ngo ubwire abandi. Nta nshuti zawe, nta bantu na bato na bake uba ugomba gusangiza ubwo buzima bwawe bw'urukundo, uburyo umugabo agukunda cyangwa atagukunda.
oya, ibyo bintu ugomba kubigumana. Ikintu cya 9, uburyo umugabo wawe ateganya ejo ntabwo ugomba kubivuga, ntabwo ugomba kubisangiza abandi. Uburyo abona ubuzima bw'ejo ntabwo ari ibintu ukwiriye gusangiza abandi. Uburyo ateganyiriza umuryango, uburyo yibaza cyangwa yibwira ku muryango we ejo uzaba umeze, ntabwo ibintu ugomba kubikora, ntabwo ugomba kubiganiriza umuntu uwo ari we wese, kuko ushobora kumva ari plan nziza, afite umugambi mwiza, afite ishusho neza y'uko ejo hazaba hameze, ariko umuntu agira ibimukoma mu nkokora. Uko ushobora kuba wagize amarangamutima ukabiganiriza undi muntu uri kumva is your friend, is your family, ariko hakaba hazamo imbogamizi runaka, umugabo akaba yahindura icyerekezo cy'ubuzima bwe cyangwa uko yabonaga ibintu, uzaba warabashije kugaragaza umugabo wawe nk'umuntu utari umwizerwa. Kuko umuntu ubwiye ibyo bintu ahazaza heza cyangwa ibyo umugabo ateganya ku umuryango we, iyo hagize ingaruka cyangwa impinduka zibamo, uba waramaze gufata icyubahiro cye ukagishyira nka hariya, ukagishyira nko muri betting, ku buryo ibyo bintu uwo muntu uganirije iyo atabibonye ahita atekereza ko umuryango wanyu mubaho mu kinyoma, agatangira gutekerezaho ko umuryango wanyu mubaho nyine mu buryo mu buzima mudasobanukiwe, mutazi, ku buryo mudashobora kugira icyo mugeraho. Ugasanga umugabo wafashwe nk'umuntu udafite ikintu na gito ashobora kuba yageraho cyangwa yakwacivinga. Ukumva rero ko ari ibintu bibi kuba wafata nk'ukuntu umugabo wawe yakuganirije ibyo atekereza ku muryango cyangwa uko ateganya umuryango wanyu, uko awuteganyiriza ejo, uko atekereza ko uzaba umeze, ukabifata ukabisangiza abandi, uba rwose uri kwangiza icyubahiro ndetse n'ahazaza h'umuryango wanyu mu buryo wowe utazi. Ntabwo rero ukwiriye na gato kubivugaho. Ikintu rero cya 8 udakwiriye kuganiraho uganiriza abandi kiri ku mugabo wawe, ntuzakora ibi bintu. Niba wabikora uzabihagarike. Gufata cyangwa kuganira ku mabanga y'umuryango w'umugabo ukayaganiriza abandi bantu, ubuzima bw'ababyeyi be ukabuganiriza abandi, ni amakosa. Wafata ubuzima bw'abavandimwe be bw'umuryango we ukabuganiriza abandi, ni amakosa. Ntabwo ufite uburenganzira, nubwo uri mu muryango we, wabaye mu muryango we, ntabwo rero ufite uburenganzira bwo kuba wafatwa n'amarangamutima uburyo umuryango we waba ubayeho, amabanga waba ufite. Niba ari umuryango ufite ibintu runaka ubura, tubahiriza witwara nabi wenda mu buryo runaka, cyangwa uri successful cyangwa ubayeho mu buzima runaka bwiza, ntabwo ari wowe ugomba kuba imbarutso yo kuvuga ibyo bintu. Ntabwo ari wowe ugomba kuba washyira hanze amabanga y'umuryango w'umugabo wawe. Ntabwo ari byo. Izo ni inkuru zishobora kuba zabarwa n'abandi, ariko kuko iby'umuryango w'umugabo ububizi, kuko umugabo agusangiza uburyo umuryango umeze, amakuru yabashije kumenya. Ntabwo rero ugomba gufata amabanga y'umuryango w'umugabo wawe, ababyeyi ndetse n'abavandimwe, ngo ubuzima bwabo ubuganiriza abandi bantu. Ni amakosa akomeye, ntukabikore. Ikintu rero cya 7 udakwiriye na gato, uko byagenda kose, ko amarangamutima yagufata kose, nubwo yaba ari inshuti yawe, nubwo yaba ari umuryango wawe mvuga, ni ahantu uba waravuye nyine nk'umukobwa, ariko hari undi muryango uba waramaze kuzamo. Yego, sinzi uko ubibalansinga, ukamenya ngo wenda umuryango nkomokamo nkwiye kuvuga gutya, ubona agiyemo ngomba kuvuga gutya, ariko wowe wagiyemo ni wowe urimo, uba ugomba gusigasira indangagaciro zawe cyane, kuko abana ari wowe ufite amakuru yawo buri munsi. Rero umugabo wawe hari ibyo ashoboye, hari n'ibyo adashoboye. Rero uburyo agufasha n'uburyo atagufasha mu rugo, ntabwo ukwiriye kubiganiriza umuntu uwo ari we wese. Never. Kujya kuganira ko hari imirimo runaka gufasha mu rugo,
ushobora kuba uri kubigaragaza nk'aho umugabo wawe ari hambo akwitaho, ariko mu maso yawe ubibwiye cyangwa mu matwi yawe ubibwiye ugatuma byangiza icyubahiro cy'umugabo wawe, uko bamufataga n'uko bamutekerezaga ugasanga hari ikindi cyubahiro bigabanije. Kuba yagufasha ni byiza, ntacyo bitwaye, ariko none kuba atagufasha ukajya kubibwira abandi bantu, kubiganiraho n'abandi bantu, uba wangiza ishusho y'umugabo wawe, uba wangiza nyine uko abantu bamubona. Ni byiza rero ko wareka sosiyete ikaguma kumubona nk'uko yari isanzwe imubona, nawe ukaguma kugira ubwo buzima bwawe muziranyeho mubanamo mu rugo, ukabyimenyera nk'uko nyine mwahuye ngo mwisangirire ubuzima bwanyu uko mwabuhisemo. Rero 6, ntabwo umugore w'umunyabwenge uzumva aganira ibi bintu ku mugabo we. Amakosa y'umugabo wawe yigeze gukora ahashize ntabwo ukwiriye kubiganiriza umuntu uwo ari we wese. Mu mibereho ye, mu buzima bwe, ashobora kubaho hari aho yagize intege nkeya, akaba afite ibibazo yahuye nabyo ahatambutse he, mbere wenda yuko mumenyana ashobora kuza akagusangiza inkuru yuko yari ariho, ibibazo yahuye nabyo mbere yuko muhura, amakosa yakoze kera mu bwana se cyangwa mu kindi gihe ari mukuru. Iyo nkuru yakuvunguriyeho ukabasha kumumenya, kugira ubasha kumenya uwo ari we, wenda niba ari ibikomere yahuye nabyo, kugira ubasha kugira uburyo umenya uzamufasha kubikira no kubicika. Nibyo ugomba kugumana nkawe. Hari inama wenda wakenera kugira ngo ubashe wenda kuba wamukiza ibikomere yahuye nabyo mu makosa yakoze, hari uburyo ugomba gushakamo igisubizo. Hari uburyo umuntu tracking amakuru, ukaba ushobora gufata ishusho y'umuntu, hari umuntu wenda wabayeho gutya, wahuye n'ibibazo nk'ibi ngibi, wamufasha gute? Niba wenda uri gushaka uburyo wamufasha kuba yacika ibyo bikomere, ariko utabashije kugaragaza ko ari umugabo wawe wahuye n'ayo makosa, waciye mu ibyo bintu, kuko byange bikunde abantu uri kuganiriza uba nyine ufungura ubuzima bw'umugabo wawe, kuko aba yarakwizeye akabigusangiza bwose, uba uri kumushyira hanze. Nibyo bita gushyira hanze umuntu. Iyo wamushyize hanze rero umuntu, abantu batangira kumubona uko batamubonaga, batangira bamwe kumusuzugura, abandi bagatangira kumufata for granted, nyine bakabona indi shusho yari yihishe y'uwo muntu batari bazi. Rero ntabwo uba ugomba kuvuga amakosa cyangwa ibibazo umugabo wawe yahuye nabyo ahatambutse, ahashize. Ni ibintu uba ugomba kugumana, ni ibintu uba ugomba kumenya wowe, ahubwo ukareba niba hari ibyo washaka nk'umuti cyangwa nk'ibisubizo bishobora kumufasha gukira ibyo bikomere ashobora kuba yarahuriye mu makosa, yarakuye mu makosa yakoze ahashize he, cyangwa mu bibazo yahuye nabyo. Rero 5, abantu babikora sinzi icyo baba batekereje. Wari uzi ko intege nke z'umugabo wawe bihindukira bikaba intege nke zawe? Wari uzi ko intege nke z'umugabo wawe cyangwa intege ze nyinshi bihindukira bikaba intege z'umuryango, ingufu z'umuryango? Nashaka b'inshuti mwabanye guhera mukiri abana, nashaka b'umuntu mwasangiye akabisi n'agahiye. Niyo mpamvu muri abantu babiri. Iyo muri abantu babiri ni ukuvuga ufite umutima umwe nawe afite undi mutima, ufite ubwenge bwe nawe afite ubundi bwenge. Cyakora mushobora kuba mufite inkuru, yarakubaye hafi, mwarabanye hafi ibihe n'ibihe, ariko iyo hajemo ubuzima bw'urugo, bw'umuryango urimo, bw'umugabo wawe, ni indi case iri particular yihariye. Ntabwo intege nke z'umugabo wawe, ibyo adashoboye, aha struggling, ahavunika nyine ngo yibone nawe nk'umugabo, ibyo bintu bikwiriye kuganirizwa umuntu ari wese. Ntabwo ari inkuru yo kuganira intege nke z'umugabo wawe, ntabwo ari inkuru yo kuganiriza mama wawe, ntabwo ari inkuru yo kuganiriza papa wawe, ntabwo ari inkuru yo kuganiriza mukuru cyangwa murumuna wawe, ntabwo ari inkuru yo kuganiriza musaza wawe. Intege nke z'umugabo wawe ni ibanga ryawe ugomba kugumana, ahubwo ukaba wamufasha kongera imbaraga aho atazifite. Ntabwo uko ikiganiro cyaba cyakuryohanye n'umuntu uwo ari we wese,
ni ishyano kuba ushobora kuganira imbaraga nke z'umugabo wawe ubiganiriza abandi. Please never do this thing. Kuko kubikora gutyo, kubiganira nyine uba wamaze kumwica, ni nko kumuca amababa, ni nko kumwangiza kwa. Ariko wowe uba wabikoze utabizi, ariko ntuba ugomba kubiganiriza undi muntu uwo ari wese. Umugabo agira intege nke, nta mugabo udafite ibyo akennye. Umugabo agira intege nke, ntabwo uzasanga buri nguni yose afunzemo ari tayari. Hari aho azagera abafite intege nke. Rero izo ntege nke ntabwo ukwiriye kuziganiriza undi muntu wari wese. Mama, ntabwo ukwiriye kubivuga ahantu hariho hose. Si inkuru yo kuvuga, ni inkuru yo kugumana kwimenyera wowe n'umuryango wawe n'umugabo wawe. Ndetse nta nubwo ukwiriye no kubiganiriza abana bawe. Intege nke z'umugabo wawe iyo wamaze kuzibona, wowe urwana no guhisha intege nke ze, ahubwo ukagaragaza uruhande rwe arimo strong, ukarwana no kugaragaza uruhande rwe rwiza ashoboye, uruhande afitemo ingufu. Niba uri wo kuvuga akaba ari rwo wavuga, ariko nabyo si ngombwa. Ubuzima bwanyu ni ubwanyu, ni ubwawe nawe. Ikintu cya kane, ubwo tujya nyine ku cya mbere, twahereye ku cya 10. Sinitaye ku kazi yaba akora akariko kose, ntibikwiriye ko uvuga cyangwa uganira n'undi muntu amabanga y'akazi k'umugabo wawe. Uburyo akora ngo yunguke, uburyo akora atera imbere, uburyo business yikura niba yikora, uburyo akorana n'abandi agatera imbere, amabanga ye y'akazi, ubwenge akoresha n'amataktike akoresha kugira ngo agume ari mu kazi ke nk'umukozi nyine w'icyitegererezo umeze neza. Amabanga akoresha, amabanga ye mu kazi. Uri umuntu ubikora ukwiriye no guhanwa, ntabwo ari byo. Ariko niba wabikoraga ukumva ni inkuru iryoshye, cyagiha ugira kuganira n'abashuti bawe n'abandi, kumva uri gucikwa, uri kubiganira, ibyo bintu ni ishyano, ntukabivuge. Kuko at the end of day ntabwo uzi ejo kuntu biri bugende, ntabwo uzi uwo muntu muri inshuti uyu munsi ibyo muri kuganira. Abantu tuba inshuti, iyo ubushuti budahari haba igihe bibaye ngombwa ko tuba abanzi. Umuntu mwaganiraga neza uyu munsi nimwe muganira neza ejo, cyangwa nimwe munakiganira. Rero uko ugenda wumva ko umuntu akuri hafi, ukamuganiriza amabanga y'akazi k'umugabo wawe, uba uri gufata umuryango wawe ukawushyira mu kaga. Uba uri gufata ubuzima bw'umugabo wawe ukabushyira mu kaga, ndetse n'ishusho y'urugo rwawe y'ahazaza hawe ukabifata ukabiganiriza ukabishyira hanze. Sibyo, ukwiriye kubireka. 3, ubushobozi bw'imari, ubushobozi bw'ubukungu, ubuzima bw'ubukungu bw'umugabo wawe ntabwo biba bigomba kuganirwa. Niba mutunze ni ibintu mugomba kwimenyera. Niba mugeze mu gihe cya economic depression cyangwa ihungabana ry'ubukungu mwari mufite, nta makuru ugomba kugumana, kuko akenshi icyubahiro cy'umuryango ku bantu basigaye hanze kiba kijyana cyane no ku by'umuryango utunze, umuryango ufite. Rero uko ubona mwageze mu minsi ya flocking, umugabo ari gukora biri gukunda, mufite saving account zimeze neza, mwaguze ibibanza hehe, mufite imitungo hehe na hehe, ukumva uri happy to say that, ukumva ni inkuru nziza yo gutangaza. Urabivuze, urabitangaje, bibwiye abantu, ariko ugiye kwitega imitego itari ngombwa. Hagiye kubaho rumors, abantu bagiye bahura mu matiku, umuryango wawe ugire insanganyamatsiko yo kuvugaho ibyo mufite. Ejo mushobora kubibura ibyo avuga ko mufite.
barabitangaje ko hari ibyo mufite. Yego, rero uzongera ujye kuvuga ngo wapi ibyo twari dufite ntabwo tukibifite. Why? Ntukwiriye nanone gutangaza kuvuga ubukene bw'iwanyu, ubukene, imbaraga nke z'umugabo ku bijyanye n'amafaranga. Kandi uburyo bwo kubwira abandi bantu ko umugabo wawe akennye adafite amafaranga ntabwo ari ukujya kubabwira gusa kumva ngo umugabo wanjye ngo yakennye ngo nta mafaranga afite. Buriya no guhamagara umuntu ukamubwira ngo umva ngo wampa $5,000. Uzi ikintu ubukoze, ubufashe nyine umugabo wawe, umuryango wawe, ukawerekana ko currently situation murimo ntabwo mushobora kuafodinga $5,000. Uwamaze gufata icyubahiro cy'umugabo n'icy'umuryango, k'uwo muntu uyatse ashobora kuba ari inshuti yawe, ariko nyine utumye ahita abona ishusho neza y'urugo, y'umuryango. Ntabwo ari byo. Ntabwo ukwiriye kugaragaza uburyo umugabo ari stable cyangwa atari stable ku bijyanye n'amafaranga. Ntabwo ugomba kubiganiraho n'abandi bantu. Bigomba kuguma ari ibanga ryawe, bigomba kuguma ari ibanga ry'umuryango. Uko ugenda ubikora niko ugenda nyine utesha agaciro uwo mwashakanye, niko ugenda utesha agaciro umuryango wawe, niko ugenda wiyambura icyubahiro wari ufite. Ntabwo rero bikwiriye ayo magambo cyangwa ayo mabanga, ntabwo bigomba kuvugwa. Ntabwo ari ibintu byo kuganiriza abandi. Icya kabiri, tujya ku cyanyuma, urushako cyangwa se kuba ubana n'umuntu, ibyo mudahuje cyangwa ibyo mutumvikanaho, hari period bigera nyine bikaba mutari kumva ibintu kimwe, mufitanye amakimbirane, hari ibyo mutabona kimwe, mukagira fights. Ntabwo zibura mu rugo. Ibyo mupfa by'abantu bapfa bihoraho. Rero kwifata ukajya kuganira n'abandi bantu ibyo mutavugaho rumwe n'umugabo wawe, ikintu cya mbere bahita babona ko nyine mwebwe mudafite ubushobozi bwo kwikemurira ibibazo byanyu. Cyakora niba niba ari abafashamyumvire, niba ari umutherapist, ari umuntu ushinzwe kubaganiriza, mwabyumvikanye ko ari umuntu n'umugabo wawe azajya bahuza mukaganira ku buzima bw'umuryango wanyu, nta kibazo. Ushobora kumubwira mu buryo bwo kumwaka inama. Ariko niba ari ukuvuga kugira uruhuke cyangwa kugira uganirize abandi bantu inkuru z'uko ibintu bimeze iwawe, ntabwo ari byo. Kugira ngo uruhuke gusubwira abantu ko situation y'urugo rwawe imeze ibyo tumvikana n'umugabo wawe bitagenda neza, ayo ni amabanga yawe ugomba kugumana, kuko ukuguma kubivuga ukabiganiriza abandi n'icyubahiro cyawe cy'umuryango wawe ubushyira hanze. Why? Tugomba kwiga guhangana, kurwana intambara zacu mu buryo buri ngombwa. Si ngombwa buri gihe ko twumva ko icyabaye cyose hagati yabo tubana tugomba kukihutana ngo tugire abantu kiganiriza. No, ubuzima bwawe bw'umugabo n'umugore ni ubuzima bwanyu mwahisemo ngo mubemo. Rero ibibazo mwagize n'amakimbirane mwagize ntabwo ari ibintu byo kwihutana ngo ujye gusangiza abandi. Ugomba kubigumana, ugashaka ibisubizo mu buryo bwawe. Ibyo atumvise uyu munsi ugashaka uburyo ushobora kubyumva ejo, mukabiganira kugeza musohotse muri icyo kibazo. Kuko iyo amakimbirane mwagiranye byamaze kugera hanze, ugasanga ugize umwaku amakimbirane wagiranye n'umugabo wawe, ayumvise ahandi mu buryo utazi, ikintu cya mbere bihita byangiza icyizere yaragufitiye. Nyine uba wagaragaye nk'aho uri umuntu udashobora kubika ibanga, nk'aho uri umuntu udashobora gushaka igisubizo cy'ibibazo mwagize, ko ahubwo ikibaye cyose ukihutana hanze. Kandi umugabo utagufitiye icyizere, utekereza ko udashobora kumubikira ibanga, hari umunezero adashobora kuguha, hari uburyo adashobora kugufungukira. Ibibazo bihoraho rero.
rero uburyo bwiza bwo guhangana n'ibibazo ntabwo ari ukubyirukankiriza hanze, ahubwo ni uburyo bwo gufata umwanya uhagije ukabitekerezaho, ukareba uruhare rwawe muri buri kibazo ndetse ukareba n'uruhare rw'uwo mwashakanye muri buri kibazo, mukabasha mwebwe kwihuza. Ibinaniranye yego niba ari amakimbirane akomeye, hari ibintu nyine biba bigenewe mu muryango cyangwa abantu runaka, ariko hari uburyo nanone biganirwa, hari uburyo bivugwa, hari uburyo ibintu bivugwa mu buryo bwo kwaka inama, atari ukuvuga umuntu wawe ku makimbirane mwabashije kugirana. Rero iki cyanyuma cyansekeje, kinaratangaje, gusa ndizera ko nta bantu benshi cyangwa ndizera ko nta nabo bashobora gutangaza aya makuru, ariko babaho, hari abo numvise babikora. Iki kintu niba wagikoraga rwose, wowe ukwiriye no gusengerwa, ntawe udakwiriye gusengerwa, ariko ugomba guhagarika ibintu byose tuganiriye ni amabanga y'abashakanye. Ikintu cya nyuma rero udashobora kumva ku mugore w'umunyabwenge aganiraho cyangwa asangiza abandi, ntabwo ushobora kumva ari gusangiza cyangwa ari kuganira n'abandi ibanga ry'urukundo rwe, cyangwa wumva ari kuganira ku buzima bw'uwo bashakanye bw'imibonano mpuzabitsina, uburyo abigenza neza cyangwa n'uburyo atabigenza neza. Ibi ntabwo bigomba kubaho n'ishyano, uba ugomba kubyimenyera, muba ugomba kubimenya mwebwe. Niba ari bigenda neza, uba ugomba kubiganira nawe ukamwapurishietinga, akaba ari ushimira. Niba nanone bishobora kutagenda neza kubw'impamvu runaka, ashobora kuba ari impamvu y'imitekerereze, impamvu z'uburwayi, impamvu ni nyinshi zishobora kuba zatuma icyo gikorwa cyawe kitagenda neza. Nta muntu n'umwe uba ugomba kuganiriza ibi bintu, uba ugomba kubiganiriza uwo mwashakanye. Niwe wenyine ushobora kuba yavaho igisubizo gishobora kukunyura, kandi nibwo icyubahiro cyanyu kiguma hagati muri mwe. Never. Niba wabikoraga ibi bintu, stop there, hagarikiraho. Rero iyo abantu bashakana kubw'impamvu nyinshi, ariko hari impamvu z'ingenzi zituma abantu nyine bashakana. Harimo kurindana, umwe akarinda undi, akurinda nawe ukandinda, ukamurinda nawe akakurinda. Ubwo rero ntabwo ubu turi mu ntambara, nta ntambara ihari ngo wenda wamurinda ibibi bije, ibitero runaka bije, ariko hari ibindi bintu, hari izindi ntambara zitagaragara utarebesha amaso. Buriya kuba umugabo yabaho akagira urugo akagumana n'icyubahiro n'intambara, kuba umugabo yabaho buri munsi akarwana n'uko ubuzima buba bumeze, ukabona kuguma hariya ntabwo ari gutakaza agaciro, ari kuguma gukora iyo bwabaga, ariko icyubahiro afite akakigumana mu muryango ndetse no mu gihugu no mu baturanyi na hehe, biravunye nabyo. Uba ugomba rero kumubera ukuboko, uba ugomba guhora ukora uko ushoboye ukarwana ku cyubahiro cy'umugabo wawe, kuko umugabo gutakaza icyubahiro nawe utaye icyubahiro. Kuba hari intege nke yagize ukazuriraho umutaranga, nawe nyine uri kwishyira hanze. Rero mu mpamvu zikomeye agufite, mu mpamvu zikomeye umufite, harimo gusigasirana, umwe kurinda undi. Uruhande rwe rubi ugomba kuruhisha, ugakora ibyo bishoboka byose ukaruhisha. Ibyo bita kwigaragaza cyangwa to show up ntabwo ari byiza, ariko nanone niba ufite ibyo kuvuga uba ugomba kuvuga ibyiza ashoboye, uba ugomba kuvuga imbaraga ze, ubutwari bwe. Ntabwo uba ugomba kwisanga wacitswe uri kuvuga intege nke ze cyangwa uri kuvuga amabanga ye, ibintu mwebwe mugomba kuba mwifitiye, mwibikiye. Rero musenge, Imana ijye igufasha, Imana ijye ibafasha kumenya ibyo kuganira, kuba mwashakanye, kuba mubana, kuko ibyo bintu mu mwaka umwe ushobora kubivuga, mu mwaka umwe uri imbere ugasanga umusaruro w'ibintu wavuze uganira bisanzwe, ugasanga
ibyo bintu byaraje bita biba intwaro yo kurwanya urukundo rwawe, yo kurwanya urugo rwawe. Wowe wumvaga ari ibintu bisanzwe byo kuganiraho, ugasanga umugabo yabaye umuntu udashobora kukugirira icyizere, ntabwo ashobora kugufungukira. Nyine murabanye just kugira mubane tu uko mwasezeranye ko mugomba kubana, ugasanga nibyo bintu byonyine bitumye muba muri kumwe. Ariko yareba umuntu yashatse, ni umuntu udashobora kumurinda, ni umuntu udashobora kumubikira ibanga, ni umuntu udashobora kurwana nuko icyubahiro cye cyabaho, ni umuntu nyine utitaye ku ndangagaciro z'umuryango ndetse n'indangagaciro z'umugabo, ugasanga niwe ubwe witayeho wenda no kubana, ugasanga icyubahiro cy'umuryango cy'umugabo ntabwo akitayeho. No, ntabwo ari byo, ni icyubahiro cy'umuryango, ni icyubahiro cyawe, n'amabanga yawe, n'amabanga y'umuryango. Rero uyu munsi byari bigenewe abamama cyangwa n'undi muntu wese ushaka kuzubaka, kugira twibukiranye, tujye tureka kurengera, tujye tureka kwimena inda ndetse no kwitesha agaciro muri rubanda, kugira tugume kwirinda no kurinda abandi. Okay, murakoze. Yari Duncan Master. Gusa nkwisabire, ntacyo bitwaye gukora subscribe aho ngaho, ukajya ubasha kubona ibiganiro, ndetse ntacyo bitwaye nanone kuba washyiraho igitekerezo cyawe, kwifashiriza abantu tukamenya uburyo tugomba kuguma gutekereza. Okay, nzajya ngomba gusoma ibitekerezo nabashije kugira byagufasha, bishyiraha uwo birafasha bimufashe, ariko ntabwo bibura uwo bifasha. Niba bigufashije it's fine. Nanone ibi iki kiganiro kitagufashije, hari n'ikindi kizagufasha kizaza, cyangwa hari n'ibindi byakozwe byatambutse utabura icyo ukuramo cyagufasha kuguma gutekereza neza ndetse no gufata ibyemezo byiza mu buzima bwawe bwa buri munsi. Naho butaha, ciao ciao.